Undo city shorty, baby, you my one and only. Omora mzozi, undo city shorty, baby, you my one and only. Omora mzozi, undo city shorty. Hey baby, so beauty, kaburi, nufuri, nukuri. Uri misa pepe, na uravisi. They know I love you, so much girl, take my time. Uja no host. Refuse to tell, I trust me, girl. Each cock I do, I let them bitch you go my way. And you are in shock, in shock of phone, go job at soul. I got a more, bro from you, take my soul. Kamikaze, you kamikaze, kabrazi. Babirendezi ntangiye ndabasuhuza ndabasuhuza shana rimbakumbuye cyane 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 ariko mwumve ngo ndabasuhuza cyane nababa bagwaye nawe Imana ibafashe bakire ariko cya mbere mwibuke gukanda subscribe comment ndabona muri kubishiramo imbaraga biri kugenda biza iriya bari yo nkunga ya mbere buriya ni kuhamare ubu ngubu urana ndi mu rugo naratashe nibyo nashaka kubabwira hashize buri iminsi ngahera nuko nari kuyibuka neza sinkibirira ariko navuze ngo reka mbabwire ko nageze mu rugo ubu ndaho ndashima Imana ko nongeye kuba meze neza akaba ata kibazo nigeze ngira akaba atana kimwe umva ndabishimira Imana cyane cyane kugera ubu ngubu ntago nari nzi ko nawe ndi muzima ariko Imana yarabikoze ubu ngubu ndi muzima meze neza nubwo buriya abatari cyane ntago meze nk'uko nari nagiye kwa muganga bazikira yanjanye narembye meze nabi no guhagarara byanze nabaye kagongo ariko ndashima Imana kuba naratashe kwa muganga banaduhaye fagitire ndende ubushobozi ntago bwari buhari ariko Imana igenda icisha mu nzira nyinshi kaguhuza n'abantu bashobora kugufasha ndashimira aba mama babiri mwafashije cyane nkabasha gusohoka narakoze cyane ashimira n'umumama n'umugabo wiwe batumye mva mu bitaro ukuri ndabashimira cyane aho muri hose Imana ibampere imigisha muzakomeze mugire urwo rukundo mwaramfashije muzafashe n'abandi atari jewe ndabizi ko mujya mufasha n'abandi atari jewe mwaransengeye nako mutakoze mwarakoze cyane cyane ndashimira n'undi mumama ujya umpumuriza nawe nyine yarakoze ku byo yamfashije nawe warakoze cyane nawe waritanze ndasohoka nshobora gusohoka ibitaro akonzi bacu bari bampaye fagitire ndende kandi ndende pe mbanze imbere n'inyuma nta na bitanu twari dufise ariko Imana yarabikoze icisha mu nzira abantu baramfasha ndagira nte ndasohoka ariko urumva nibyo gushima Imana n'abo bantu nuko babaye kure nabo nari kubashimira barakoze cyane aho bari biyumve hama namwe abafashije gusenga namwe mwarakoze cyane cyane hari abantu benshi basengeye bakananyandikira
ngo bankoreye amafungo namwe mwarakoze cyane nakumutagize ndabashimira cyane pe ariko mujye mukomeza munasengera Imana ingirire neza nzabona ibyangombwa byahanga nicyo kintu cyo gusenga imbere ya byose nabyo mubinsengereho hama numva nta bintu byinshi nashaka kuvuga nuko nashaka kubabwira nkanabaganiriza ibintu nyine biri aho ngaho hama barundi aho bari hose nabonye barakiriye de bene neza cyakoze abarundi muritwararika ibintu hama mama yarangwaje yaraza ku murango rimwe na rimwe yataba hari naho narigwaza niko bimeze muri inosi papa zikra nawe kagwanaho zikra canke rimwe na rimwe akamujana barumuna wanje bakamugumana nawe akaja gushakishaho gatoyi nawe mwijoro akaza akamba hafi nyine akarara yicaye nawe ndamushimira cyane nukuri umugabo wanjye nakatagize ntakatakoze ariko uzi igihe nari maze kwa muganga arara yicaye nanjye nkaryama harageraho numva bankuyemo serumu nkavuga ati nawe nuzi uryameho na gatoyi pe ntakatakoze rimwe na rimwe kugira umugabo ni byiza hari igihe biba ngombwa rimwe na rimwe bikaba bibi kuko kenshi urugo ntirukunda kubura imisererano hari abantu benshi bama basereye ariko rimwe na rimwe kugira urugo ni byiza kuko uri wenyine wanapfira mu nzu ntihagire umuntu ubimenya ariko uri kumwe n'umugabo arabimenya mbese akaba ari we ukujyana kwa muganga akakwitaho kuko icyo gihe n'ubundi n'uba wakubereye umuryango wawe niko nabivuga ukuri yanyitayeho nanjye ndashima numvaga byandenze nkabona warayicaye hamwe akanganiriza tukaganira abona ameze nabi twaraganiraga mu ijoro nta gihe na kimwe yavuga ngo reka ngende kuryama mu rugo ngo reka mwihorere yimenye yangwanye nkangwanaho kajya nshakira n'ibyo kurya sibyo abantu babiri bonyine baje kundeba naho nyine baza kureba uko meze bagahita bagenda umva icyo gihe sinigeze mbona n'abantu baza basi kunsura kwa muganga muri ino minsi ibintu byabaye nabi ushobora no kuba ufise inshuti ntize kukureba zose zikakwihorera wazibwira ngo ndagwaye zikicecekera ubungubu kino gihe niko bimeze ubundi muntu yahora anyitaho muramuzi ni mama mujahidi ariko kubera yibarutse yabyaye yigeze abona umwanya wo kuza girente wo kuvuga ngo aze kundeba yaravuze ngo nakira kamera neza azaza kundeba ari mu rugo ariko urumva icyo gihe urumva ni jewe ugomba kujya kumureba nubwo nagiye y'ubu ndabizi umwana we yigiyeho imbere ho gato niwe muntu nawe navuga ati yashiri gushobora kuza kundeba ariko kubera yari nko mubwiba niko nabivuga nawe ntiyashoboye kuza kundeba nuko nguko byagiye bigenda kino gihe nsigaye mbona ari ukwibaho ugira inshuti ntizize kukureba wagwara ahubwo iziri kure yawe akaba arizo zikubaho niyo mpamvu nabashimiye cyane nukuri ndetse kubabesha ntabwo nari nzi ko ngiye nava mu bitaro ariko Imana yaramfashije mvayo indungikira abagira neza mvayo nukuri musengere cyane ndebe ko nashaka kubona icyangombwa kuko kwivuza 100%
abantu bivuze ijana ku ijana murabizi biba bikomeye cyane abari gutanga amafaranga menshi ari kwa muganga ikindi nacyo basanze kuko nyine nari mfise ikibazo ahantu bari bangiriye operation nabyimbye hari aho nari navyimbye no munda hagakomeza kundiye cyane urumva cyari ikibazo gikomeye bagomba kunyitaho bakareba ukomeze bakanyitaho kwa muganga urumva n'ibyari byoroshe nari nabyimbye biteye ubwoba ariko ubu ngubu nta kibazo nubwo ndibwa ni gake gake ndi gusa n'umuntu uri kumera neza urumva ibyo ngibyo ndabishimira Imana kuba meze neza kuko sinari nzi ko ubu ngubu naba meze neza kuko nari ngwaye ku buryo numva gumenga sindi muri ino si ndi mu yindi si umuntu aragwara hakagira avuga ati mana mukuri nunyakire nduhuke ariko suko ubu bishaka ahubwo nuko buri mu bubabare bwinshi ariko ndashimira Imana kuba ndi muzima ndashimira nyine n'abansengeye namwe ndabashimira cyane mwarakoze cyane Imana ibampere imigisha imigisha mukomeze munsengere niko nababwira ibintu byose bikagenda neza nuko nguko urumva nashaka kubabwira rero ko nageze mu rugo meze neza kuko hari abantu bakomeza babaza ukomeze ubu ngubu ndaho meze neza ndashimira Imana nibyo nashaka kubabwira kandi mwarakoze cyane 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 ariko hama nibuke ukanda subscribe na comment musharinge no muzindi cyuti hari umuntu yambwiye ngo ajya ngo nk'icyuti ziwe nawe urakoze cyane ndagushimira nuko rero nashaka kubabwira reka rero mbasezerereho naho utaha nzababwira ibindi bikwirikira.